생일인 야 또. 레이온 타임 귀상고 스타 레이온 스포로 된사고 비뇨마 레이온 igitondo cyiza cyane kuri mwebwe mwese mukomeje kubana na radio yanyu radio Isango Star uri kumva ikiganiro cyitwa Rayon Time 91 n'ibice bitanu 105 n'ibice bitanu izo frequency cyangwa se fréquence udukurikiraho umeze neza cyane ya turatekereza mumeze neza cyane uyu ni wa gatanu mwiza cyane weekend yatangiye reka dusuze cyane abanyeshuri murimo murava ku ishuri uyu mushoferi uhisemo kubashyiriraho Isango Star reka tumubwire ngo nyagasani aguhe umugisha wahisemo neza aya mahitamo ukoze ni fresh cyane ibintu urumva ko ari sawa hanyuma rero mbahaye ikazi ikiganiro uri kumva cyitwa Rayon Time narimaze kubikubwira hanyuma dufite byinshi byo kuganiraho uyu ni wa gatanu mwiza cyane ufite ibikorwa byinshi mu muryango w'ikipe ya Rayon Sport uyu wa gatanu uraza kuba ari umwe mu minsi iri busiest n'umwe mu minsi iraza kuba ifite akazi kenshi cyane uyu wa gatanu uraza kubona byinshi uyu wa gatanu uraza guhumeka byinshi bijyanye n'ikipe ya Rayon Sport reka ndamutse cyane abantu mwese turi kumwe ariko cyane cyane abo turi kumwe kuri YouTube channel yacu kuri Rayon Sport TV reka nshimire cyane abantu mwese mukomeje kugenda mumanukiraho muri benshi we Imana ijye ibaha umugisha yo muri benshi ariko reka ndabe mwaramutse zanyu yitwa Jean Paul Niyo Dushima ati you are welcome back abahungu ati yitwa Ingabire Jean Damascene ko bikomeye ati tubaye ikaze mutubwire ngo umudefense
ndagutamo nta kibazo ntugira ikibazo na kimwe. Ategeka Imana Eric ati bonjour Wasiri na Ruben Gabo, waramutse neza cyane nshuti. Hanyuma yitwa Pascal Radukunda yitiranwa na Messi ati mubicu. Mutoni Denise ati ikaze Concord ati turabategereje muze muduha amakuru ya Murera yacu. Hanyuma twahirwa JP ati Rayon Sport Women Football Club izatangira imyitozo ryari, ndaje mbiguye mu kanya ntaribi. Hanyuma yitwa Claude Dushimimana ati welcome my brother, ati igitondo cyiza cyane munsuhurize abareba ari Nyanza ndetse n'ahandi ku isi na memera cyane. Yitwa Kuramba Dodie ati salama Wasiri, salama nshuti. Hanyuma Kwizera Bosco ati Wasiri amakuru numvise irumva ati Wasiri mumeze bon kabisa. Hanyuma ati Wasiri ngo araje koko. Yitwa Ndikubwimana Selja ati murakaza neza Wasiri nkwemera kubi ngaho ngabo we bikaba karusho ariko byandikiye ngaho nta kibazo. Reka nsome izindi message nkesha tuzonyine. Yitwa Letitia Gerard ati mwaramutse neza Ruben na Wasiri ati ukuri iwacu. Sibomana John ati aho. Yitwa Rafiki Jean Claude ati ndabakunda Murera hejuru cyane, siko njye kuzisoza nka muri izindi nziza ziraje. Ati Rayo hejuru from Burundi. Yitwa Iradukuna Josue soreje kuri mu kazi ati Rayo hejuru cyane. Gumya nawe mene w'umuriro wigendere. Mumaze kubimenyera ko weekend ni ya Rayo. Nta weekend izaca mu Rayon Sport itatitije umugi. Oh yes. Abareyo! Natangiye kwitoza ukuntu kuri Rayon Day nzaba meze. Abareyo! Yo, so sweet Lion Sport. Iyi sezo Lion Sport izaba ifite defense ihenze mu mateka yayo. Utekereze niba defense ihenze attack bizaba bimeze bite? Ariko se mwaramutse neza ko nababona mu vibra kabareyo, namwe musigaye mwaracitse intege. Nyeneye ko nzajya ninjira mbasanga muri benshi mwicaye mutegereje. Anabyongeye muri weekend mukaba muri bakeya gutya. Weekend abariya Rayo, nta weekend isiga ubusa Rayo. Ibi bintu nimumaze kubimenyera. Abareyo namwe, abareyo nasize ko atari bo nasanze. Nje mbere ndi muri Rayo abareyo nasa, nari mfite icyo gihe. Barabareyo bajegeza, babareyo bumva ikiganiro icyo ari cyo cyose kiri kuri Rayon Sport TV cyangwa ikiganiro kindi icyo ari cyo cyose cyerekeranye n'ikipe ya Rayon Sport. Imiriro ikaba yaka gusa, imiriro yimena. None muri he abareyo? Oh no, c'est pas ça. Nangiye kwiga igifaransa, c'est pas comme ça. Ndabakeneye. Oh la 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 la. Abareyo, mana we Rayo ni wowe duko. Izi ndirimbo zose reka twiririmbire. Wowe manuka turirimbire ndirimbo. Rayo ni wowe dukunda. Umuntu kuri imbere umurongo azajya bayanditse, wowe utaruka bikomereze ku wundi. Nkeneye ko tumanuka muri Rayon Day, iyi ndirimbo tuyiririmba stade yose, uri mu migina n'uri za Nyamirambo akamenya ikintu kibaye. Fata stade Amahoro yiyegurire, fata stade Regionale ihinduka iyawe, fata stade Yihuye ihinduka iyawe. Abareyo! Yes! Uwa gatanu uko mbyukanye imbaragara. Ariko nta bantu muri buze kujya mu nzovuye kuri uyu wa gatanu. Nkeneye abantu turi kwisangirira ka score uragatwiganirira. Twiganirira ingingo ku ngingo. Tuvuga tutari kusenkare yo ya wenda ya vuga ya hafa. Iyi Rayo wenda ya
2022 2023 yari imeze ite ninde wemeraga cyane eh ukimenera ukigendera tukongera tukagenda twivuga tuti iyire yoyo ninde wemeraga ariko muri gahunda ufata niba atarimo kujya kureba imyitozo mu nzove ufite ikibazo gikomeye ariko mana we ariyo ngo baraguze inda makipe y'amahanga nayinaha mu Rwanda horeyo gikundiro igihungu kiraririmba twagira ngo ndi muri baba bamarayika bari bari kumwe na ntuza mu ijuru ahora baramya imana gusa oleyo iminota 12 irashize nta kintu ndavuga ariko ntacyo yes mujye munyihanganira iyo manutse nishimye muri mwese muri kuri YouTube ubu nge ndi mu kazi nkora nkunze ndi umwe muri ba bantu n'umushahara ushobora gutinda nkaba nta kibazo mfite transfer Rayon Sports iri gukoranisha ninshake nipfira aka kanya nkeneye kwipfira njyewe ndakubwiye ninshake nipfire n'aka kanya nyuma yo kurunguruka ku karisiti ho gato bambwiye bati wasiri mwana wacu ntikarame kuko kuri ofisi ndi umwe mu bantu batoya cyane banambwira bati iri zina riri hejuru uraribona barambwira bati se iri rya kabiri ryo uraribona iyo bashaka ko kuri ofisi hirirwa hari ibitwenge ibyo nkunda mbashaka kureba barabinyereka yitwa Rorie ati wasirura tubesha kabisa ndabyishimiye kuba nkubeshya yes ariko mbere yuko ninjira mu miriro yanjye uyu munsi reka mbanze nkubwire ko turi kumwe na Skol Lager Skol Lager imeze neza iraryoshye nkeneye ko mu nzove muba murimo murayisoma twirebera imyitozo zirimo omba bebe ameze nka DJ ku mupira none rutuntu dushya nabonye ari mariga utuntu tw'udupireri two gushimisha abareyo gusa cyo ta ariko sha waiva ibyo bintu wigira waiva ku mwitozo wareyo umuntu witwomba arenga ngo rutuntu tw'utwitozo ari kujya akora ngo twa ta sha inyarugenge kwirama mpo biragoye udafarareyo genda ubwire na wa muntu uzi wari warazinze jezi yarayibitse akosha nta imvuga menshi ndi kuri Skol Lager ibyo mbigezeho ariko ntacyo byose ndabihuza bwira umuntu wari warabitse jezi mubwira uti yegure mikoro nayo izanteza ibibazo mubwira uti byutsa jezi yawe Rayon yaje kamaze mubwire Skol Lager ubundi mitenza twinjire mu miriro uyu munsi mikoro nitameneka nge ndameneka bantu muri Dubai mu parking mikoro nshya n'ibindi bikoresho bishya mikoro zisango ndazigira ubushwange hanyuma rero Skol Lager iraryoshye cyane imeze neza nicyo kunywa kiryoshye cya fresh cya kindi usoma ukaba umeze neza ku munsi ukurikiye umeze neza ubwo rero niba udukurikiye aka kanya ukeneye gusoma kuri Skol Lager niwe mubyeyi
mu byo kunywa byose ariko usirabizi kwihendutse ubu skoro uragana iyo biya nziza cyane itongewe imisukari iraryoshye cyane we yo mujye mubona Rayon Sports yasinyishije ibiri hejuru ikubwira iti ndahari nanjye mugende mu ifollowinge kuri Instagram yayo yitwa skoraga so sweet iraryoshye cyane ariko nta kantu kagasukari bajya bongeramo ya nubwo iryoshye ibimeze neza cyane ubwo rero yisomewe ibikoresho byose bya electronique biba muri Tekson gusa Tekson ho nyine ni uhantu bikoresho bya electronique ubuse hari ikindi kintu baza Tekson hari ikindi hari frigo hari air conditioner hari ventilateur hari ibyo mvuga nayo mumbabare kuko sindi umusirimu cyane ku bikoresho bya electronique ama televiziyo ya flat ya pouces zitandukanye kuva kuri 32 kugeza ku 100 Tekson ari ibintu byose ubuse nkubwire ko bakorera hano mu mugi urabona muri sawa sawa hano muri quartier commercial ari inzu yitwa sawa sawa reba ahantu hari icyapa cya Canal Plus injira mwa ngo nagurire izo decoder ariko bunakorera hano muri Tropical Plaza hano inzira iruguru gato ya chic iyi Tropical Plaza muri iki gika aho twakita nk'igikari cyayo cyangwa ahubona inyuguti zayo ziri reba kuri ground floor rahita ubona Tekson ari icyapa kinini cyane cyayo injiramo ibindi byihorere 078 0 906 044 izo nizo nimero zabo bahamagara ubwira uti hello wasirambwiye ibi nibi nibyo iva tubiherehererero mbwira tubimese gute mbwira ushaka ko kuduhera munzove iva ni uyoboye ikiganiro arabimbwiye munzove wasko nge nizajya nikorana uzajya wicara aho ngaho ujye umbaza Iki gitondo mu nzove reka ariho duhera ikipe ya Rayon Sports Women Football Club isubukuye imyitozo itangije imyitozo ku mugaragaro imyitozo igiye kuyoborwa n'umutoza mukuru Rwaka Claude ufite umwungiriza witwa Fleury abana b'inyamirambo babiri ikipe barayifite neza cyane Iki gitondo bari fresh bari good bari cool bameze neza cyane bagiye gutangira imyitozo ndakwibutsa ko uyu mwaka w'imikino iyi kipe ya Rayon Sports Women Football Club irimo iritegura imikino mpuzamahanga harimo icyo twakita nka Sekafa ariko niho banyuza qualification cyangwa se niho habera na qualifiers z'ikipe zisumbye izindi ebyiri zisoka muri aka karere zikomeza muri raundi ikurikira ya Champions League ubu rero imyitozo yatangiye umuntu ukundi ikipe Rayon Sports y'abarinda abategarugori yo si n'ibintu byo gushidikanyaho niyo kipe iremereye kuri ubu butaka bw'u Rwanda indi zanayitsimbura si yavuba nk'ubu kuri habari ngiye kukuvunguriraho gake Hejuru yuri ya mwana mwabonye wasinye umuzamu wa mbere muri iki gihugu Ndakimana uri ya muzamu wasinye habari zihari mbaye nkuvunguriye ho gake undi ugiye kuza binono nishanyaraza ni ikipe bagiye kubaka ku rwego rwo kongera guhangana hano muri champion kuko amakipe bahangana nayo agiye kuzamuka hari amakuru avuga ko abapolisi bagiye gufata ikipe imwe Mukeba yarazamutse ari mu kiciro cya mbere birasobanura ko imyitegura igiye kwikuba inshuro nyinshi cyane ariko ntago bitegura nk'abazakina shampiyona gusa oya baritegura nk'abantu bazakina shampiyona banitegure nk'abantu bazakina imikino nyafrika nibo bazahagararira u Rwanda nta kipe twari twagira ihagararira u Rwanda ngo igende imene za simba zititira amaguru Izo muri Ethiopia zibanze zititira amaguru kuko niho hantu ha makipe yo ku rwego rw'ejuru mu bari n'abategarugori ubu rero intego za Rwaka Claude na Fleury gahunda bafite no gutereka amateka atarigeze abaho aha abandi batigeze bagira niho natwe twifuza kugira nta muntu numwe
niba mbyibutse neza ababizi mu nyunganire cyane cyane bakunda gukurikira football feminine nta kipe twari twohereza ngo ijye muri aka karere ka Sekafa ngo igasohoke mibone qualification ntibirabaho intego nabumvanye aba bagabo rwakarashaka gutereka amateka atarigeze abaho muribuka ko yatwaye double iyi season afite igikombe cy'amahoro akagira igikombe cya champion ibi bikombe bibiri byatumye yongererwa amasezerano ari kumwe n'ikipe n'uri buze gukomezanya nayo yanatangije imyitozo umuntu uri mu nzove kwanza sinangombwa hari igihe dufata ibintu tukabigira ukundi singombwa ko umbwira ngo niki wowe niba uri mu nzove akakanya wegereye mu nzove akakanya nta kazi ufite kari kukuzitira akakanya niki kikubuza kubyukira mu nzove akakanya ukaba wakomerezaho ubu kureba imyitozo y'iki gitondo ukaza kureba niya nimugoroba y'abagabo ni ibintu bikomeye ibintu birakomeye koko fata umwanya wawe ubanze umanukire yo kwanza reka nze mukanya kuko Ruben Ngabo niwe muntu wa mbere wahigiye kudacikwa imyitozo ya mbere yambwiye ati wase ntikarame ufite imbaraga zatuma ukora ikiganiro wenyine ntambwiye izo imbaraga zaba zagiye arambwira ati ngewe ngiye kureba imyitozo mukanya muraza kunyemerera iminota niki muha ijambo ubu nawe umuntu uri kumurya ahantu ari kari agahungu gakunda kuvuga we umuhungu wavutse ejo ugira amagambo angana kuriya ntibizagorana koko ubwo rero ninza kumubona ku murongo wa telefone akambwira ko ari tayari ndaza gutangira mbahereze icyitwa amasanamu arimo arava mu nzove meza cyane kuri aka kazuba aka kazuba bakita kiberinka kazuba ka kiberinka hano muri studio bari umuntu wakuriye mu cyaro uzi ibintu by'inka bagomba kumbwira kuri aka kazuba keza aratuje ategereje umwanya ndibuze kumuha nibiza gukunda amagambo n'abatandenze ubwo rero imyitozo irasubukuwe igisigaye ni ukuza guhamagara Ruben Ngabo akambwira ese ni bande bagaragaye mu myitozo tutigeze tubatangariza imyitozo itangiwe n'abakinnyi bangahe ese umutoza ni iki kiri kumuva ku mutima nyuma yo gutangira umyitozo yitwa Rwaka Claude ibintu bimeze neza cyane bararyoshye araryohewe ubu ibintu biramuryoheye araryohewe cyane ubu bararyohewe ubuzima bumeze neza abantu mwese mudukurikiye ufite umwanya ndongera mbigusubiriremo manuka ihute manuka wihuta cyane ujye mu nzove niba ushaka kureba Lyon Sport Women Football Club nayo mutangire muyere ku rukundo nkeneye ko iyi kipe murajya muyiha urukundo ku buryo umuntu uwo ari we wese atitizwa no kwibona mva k'Inyanza bogeza ivangiye kugukubaganisha mu kanya bwa aya mafoto nizere ko yakugezeho mu kanya ngiye kugera mu mwanya wo gukubagana ivana muhaye amafoto ndakubwira igihe dukubaganira ariko rero tutarinjira kuri Rayon Sport y'abagabo kuko ndaze gusiga iminota ya Ruben Ngabo agomba kumbwira mu nzovu uko bimeze mu kanya ngiye gukubagana murahari ngo nkubagane nkeneye abantu icyatanu kugira ngo nkubagane ngiye gukubagana nkubwire ibintu utaruzi ngo Rayon Sport ngo ibiki hari umugabo wogeza match mu gihugu cya Tanzania nkunda cyane yitwa Baraka Mpenja hari match ya FC Nkana yari yaje gukina n'ikipe yitwa Simba Sport Club biva bakunyomoje arakubwira ati aka kazuba saka kibiri nk'ubwo n'agasusuruko aba yanuburiye kandi ubona ari mwizeye yaravuze ngo ariko ugeze iyo match
ikipe yari ibonye igitego cya kabiri nuko mvuga ngo Simba bayitsindiye kimwe ku busa muri Zambia igarutse mu rugo bayikubita ikindi gitego bayibanza igitego bahita bayibanza igitego bakibanza igitego Jonas Gerard Mukude yishyura icyo gitego umuntu witwa Medi Kagere MK14 aterekamo igitego cya kabiri Analevo aggregate uwo mugabo yaravuze ngo abantu muri kurira murarizwa n'iki n'iki kirimo kirabariza atwenye kuriya pole analia pole analia pole ati umuntu urira ari hehe urarizwa n'iki reyo yawe irahari reyo yawe irahari ngiye gukubagana mukanya hari ibinumba ntemerewe ariko ngiye gukubagana kugira ngo nkuremo umutima nguhe ikintu bita raha ngiye kuguha raha y'iki gitondo uyu munsi ku isaha y'isaha cyenda z'umugoroba njewe nawe abarayo twese tugiye guhurira mu nzove dufungura imyitozo y'abagabo ku mugaragaro saa cyenda z'umugoroba saa cyenda z'umugoroba umwitozo ufungura sezo ya 2024-2025 uratangira umwitozo wa mbere tugiye kufungura ku mugaragaro babakinnyi banyu hirwa kuvuga cyane nibyo bimpemba ngo ndi kuvuga cyane ukeneye amakuru ngiyo ntavuze si impembwa uzinje hano nkaceceka nkamira gutya ngo nkuko reka mara amasegonda 30 uza amafaranga bahita bankata ntabyo nabasha cyakoze segonda 30 navuga gute se ariko se nkubo waje kuduha amakuru nibyo byanzanye ibi ndi gukora nibyo nshaka Alexandre Beretti hano wasanga ari igifana cya Kiyovu wa Alexandre Beretti wakanze akanyenyeri kwanza banza ushyireho message yawe hano niba utarakanda akanyenyeri utaza no kugira ikintu kimwumbaza ni igifana cya Kiyovu kihishemo hano meze neza cyane hanyuma imyitozo iratangira ku isaha y'isaha cyenda z'umugoroba murabimenyereye ku mwitozo w'ikipe ya Rayon Sport ku muryango ni ugutanga amaturo y'ishimwe izi ntwaro za miliyoni 100 ntago zireba gutyo izi ntwaro za miliyoni 100 urabona wazireba gutyo wowe mena ibihumbi bibiri n'ibihumbi bitanu ku isaha y'isaha cyenda ku muryango turaba duhari tumeze neza tuyakira ubwo rero niba udukurikiye aka kanya wowe icyo ukeneye ni kimwe gusa saa cyenda duhure ivanga ashyiraho tube twiganirira nkeneye ko mwakira uyu muntu rwose ubwo njye mba mwakiriye kandi yaza ntasinye yaza agasinya njye ntibindeba ndishimye kandi umunyamabanga umbabarishye
niba waransinyishije utazi ko niba utazi ko wasinyishije umuntu nkanjye rwose ibanga rigora cyaba ari ikibazo cyawe si cyanjye imenereho abantu mbibwirire arababivuga batabizi none se babivuga bate barabizi niho bamuguze washyizeho Ikipe ya Rayon Sports ndabisubiramo ikipe ya Rayon Sports ikipe ya Rayon Sports ikipe ya Rayon Sports izanye umwarimu wigisha uburyo badefanda mwarimu ni mwarimu ni mwarimu izanye direkteri wavumbuye ibyo kudefanda niwe wakoze igishushanyo mbonera cy'uburyo badefanda niwe muntu wavumbuye uburyo umuntu adefanda niwe muntu wigisha abandi uburyo badefanda niwe muntu wakoze plan niwe muntu wakoze master plan y'uburyo umuntu ashobora kudefanda yigisha abandi uburyo badefanda niwe muntu wicara akakubwira ngo umuntu adefanda atya niko mumanura imiriro kuri YouTube hari transfer imbona nanjye ubwanjye namara kuyiyumvamo nkumva reyo ndayikunze cyane uyu mugabo amwita Mr. Cream ngo ni umuntu utiyanduza nta nubwo yiyanduza ariyanduriza icyo we wamwataka warakurusha nta kindi ni umuntu ntiyiyanduza Monsieur propre Mr. Cream ameze neza ntajya yiyanduza niwe muntu yavumbuye uburyo badefanda iyo ugiye we urabona hari ukuntu kuri YouTube cyangwa kuri Google cyangwa se indi search engine iyo ari yose ukoresha hari ibibazo nabonye abantu bibaza hari nk'umuntu uba ugiye guteka makaroni bwa mbere agiye guteka makaroni bwa mbere aribaza ajya kuri YouTube akibaza ngo how to cook spaghetti aba yibaza ngo how to iyo muri Senegal bagiye kwibaza ngo how to defend ni gute barinda izamu bahamagara umugabo witwa Omar Nyinga iyo bagiye kumusuhuza baravuga ngo bonjour monsieur Omar Nyinga nta muntu n'umwe umusuhuza mu buryo bworoheje hari amakuru menshi nagiye mbona abantu bavuga bati nta kintu ifite rega ntizanagura uyu mudefanseur urimo urabona imbere yawe arakabaka
akaba ibihumbi birenga 28 by'idolari. Numuntu uri hejuru y'ibihumbi 30 by'idolari kuzamura. Afite izihe karite? Uyu ni umudefanseri bamwita nyine, impamvu bamwita Mr. Clean ni baba defanseri bayobora defense. Wa mudefanseri uhagarara akabwira bagenzi be ngo uhagaze nabi wowe, uhagaze nabi wowe, uhagaze nabi wowe. Ikibazo cya mbere cyo kwibaza, cyo kwibaza cya mbere, niki cyatumye ikipe ya Lyon Sport imuzana? Niki gitumye Lyon Sport imuzana? Ikipe ya Lyon Sport hari karite, hari karite, hari karite Lyon Sport ya missingaga muri defense yayo. Ikipe ya Lyon Sport ya missingaga karite y'umuri deri, umuri deri, wa muntu uyobora defense, wa muntu uri buze guhagarara defense akayiyobora, aki ikabiri ikaba imuri ku mugongo ku buryo niwe muntu uri kureberera abantu bose. Uyu muntu rero muri kwa gukora bucece ku ikipe ya Lyon Sport. Ubuse nkumenyeshe ko ibyumweru bibaye byinshi yarasoje kuvugana n'ikipe ya Lyon Sport. Uyu mudefanseri ndimo ndavuga, uyu ndimo ndavuga ni umudefanseri uri mu ikipe ya 11 baranze umwaka w'imikino mu gihugu cya Senegal. Uyu yakiniraga ikipe yitwa AS Pinic yo mu gihugu cya Senegal. Uyu ni umukinnyi w'ikipe ya Shan mu gihugu cya Senegal. Uyu mukinnyi ndimo ndakubwira, uyu mukinnyi ndimo ndakubwira ni umuntu we yakiniraga ikipe ikunzwe, iri mu zikunzwe kurusha izindi mu gihugu cya Senegal. Ariko aravuze ati niba aha hantu makinnyi zisezo nkaba ntarasohoka nkeneye irindi tara. Uwo muganirije yaramubwiye ati twebwe hano hanyuze umukinnyi uyu n'uyu n'uyu tumugurisha hariya, uyu nawe yagiye hariya, uyu nawe yagiye hariya, uyu nawe yagiye hariya. Niki kikuza wowe kuza? Abyumvisha aribaza ngo iyo kipe muri kumbwira, iyo murimo murambwira ni kipe imezite? Shanti byagoranye wari uri kwimuganiriza agiye kuri YouTube agira atya ati dore niyi turimo turakubwira niyi ati urayibona, ati urayibona, atiri gukina nuko biba bimeze, atiri gukina nuko biba bimeze, atiri gukina nuko biba bimeze. Byagoranye uyu mukinnyi kugira ngo wumve imbaraga z'ubuyobozi bw'ikipe ya Lyon Sport. Uyu mudefanseri ndimo ndakubwira yarahirutse kongera amasezerano muri ikipe ye. Yongereye amasezerano mu kwezi kwa kabiri, yagombaga kumugeza muri 2026. Apari y'amafaranga ari buze kubona we nk'umukinnyi, Lyon Sport igomba no kumugura mu ikipe ye. Ubu ikipe ya Lyon Sport ntabwo turi gushaka ngo ba free agent, ibintu byo kuvuga ngo ikipe ngo yajya gushaka abantu basoje amasezerano. Niba usoje amasezerano wina twegera, go away, jya kure yacu, jya kure yacu, ntitugukeneye.
Oya nawe nubura umukinnyi mwiza tuzakuzana nta kibazo. Ariko icyo twita intego za Rayon Sports muri iyi summer transfer window ni kuvunja mikataba tu. Amasezerano turimo turayavuna mu yandi makipe. Nabere ryo kuvuga ngo tutaje kugura umukinnyi usoje amasezerano gute? Kubera iki? Ngira impamvu tujya kugura abantu basoje amasezerano. Kandi dufite amafaranga agura bafite amasezerano. Uyu yaherukaga kongera amasezerano mu kwezi kwa kabiri. Kubera uburyo ikipe ya Rayon Sports yari mukeneye. Yemeye kugura contrat ye. Uyu numwe mu bakinnyi babayeho mu bo tumaze gutangaza. Bahenze mu mateka y'ikipe ya Rayon Sports. Umureyo uri kurira ari hehe? Mu ntungiro rutoke ahantu hari umureyo urimo urarira. Uri kurira ari hehe? Ese umufana uri gufana ikipe ye ituma adaseka ari hehe? Ubu ngeneye kuri YouTube channel kubona abafana bashya, ngeneye kubakira abafana bashya. Ngeneye kubona abafana bashya b'ikipe ya Reyo. Ibi bintu ni imiriro gusa. None se ubu ngubu ko hahiye ari umudefanseri umwataka naza biragenda bite? Umudefanseri yitwa Omar Nying. Ntacyo reka reka nabyo mbivuge. Ararara mu rwa Gasabo. Uyu muntu witwa Jean Pierre w'umufana wa Kiyovu se. Yes! Mu rwa Gasabo. Nimumenyere ko weekend sitaje dusiga ubusa. Weekend ntije dusiga ubusa muri Rayon Sports. Iyi weekend nayo iri niryo funguro ryanyu. Nimwakire muryeho mwese. Ibihumbi biri hejuru gato ya 30 na nibyo yaguzwe. Hari ifoto imwe nshaka kungaruriraho iva, uyishyireho ari yonyine. Iyi foto y'abakinnyi 11 uyizumi ngo ushyire muri defense gusa. Ndashaka kwereka abantu ko ushobora kuba ufite miliyari, nibyo, ushobora kuba ufite amamiliyari menshi. Ariko isoko uhahiramo nanjye ufite ibihumbi 15 byanjye. Tukaba twarije ibiryo bimeze kimwe. Bagiye kunzumingira muri defense, ubundi nkwereke. Ni ikintu kimwe cyonyine nshaka kukwerekera nkigendera. Nkigendera, nta kintu nshaka kuvuga. Wowe ndashaka ko icara hamwe nkwereke. Wayishyizeho zoominga noneho ume defense gusa. Ni ikintu nakanu gato ngiye kubereka. Hari uburyo ushobora kuba uri umwana wo mu mujyi, rero umwana wo mu mujyi nkanje. Hari ipantaro uyu iva twicaranye hano wo mu cyaro ashobora kugura ibihumbi 30, ariko nge nkayigura ibihumbi 5 byonyine. Kandi twese baturi bakabona ni za pantaro twambaye, twanaziguriye ahantu hamwe. Urakoze cyane. Iyi kipe y'abakinnyi 11, iyi defense murimo murayibona? Uyu mugabo witwa Omar Nying, akurumva arimo n'akantu ko gukinga, uri kukumvamo Nying. Ayo ngo yarakinga, uyarakinga. Uriya mu defense ribateganya uri kumubona.
harabona umvishe ngo bamuguze miliyoni 200 nabari muri iki gihugu cy'u Rwanda. Uriya mudefanseri wundi bari kumwe muri kumubona witwa Arius Wane murimo muramubona ari muri iki gihugu cy'u Rwanda bazahurira muri derby y'umujyi wa Kigali derby rutizindi zose mu kuri ubu butaka bw'u Rwanda acyumva ngo aka kadefanseri bakazanye yatukondarira narankosoye Lyon Sport ntigera abafana igera bakunza urakoze cyane sinzongera acyumva makuru avuga ngo umuntu witwa Swane barimo baramukabiriza cyane barimo baramuririmba cyane ngo yaje I Kigali nibyo byamusunitse ndavuga ati ngomba kuza mu ikipi itandukanye n'iyi nkakwereka uyu mudefanseri ubona abateganye nabari ku butaka bw'inyarugenge yibere mu biti hariya hejuru urimo urazamuka ujya mu majyaruguru y'u Rwanda ngo ni wa miliyoni 100 ariko acyumva ngo yamanutse I Kigali biri mu bintu byamusunitse aravuga ati nanjye mu ntangaze ndamanutse aka kadefanseri imbere kapiteni mbanze nkubite ngo aje abari yaje kubereka ko ngo ikintu bita kugira miliyari nyinshi cyane ngo kugira miliyari nyinshi cyane ntibivuze kugomba kubaho ubuzima bwiza cyane uyu mudefanseri ubona abateganye ariko ubutaka bwo mu Rwanda ariko nawe cyumvi transfer barema aratitira aribaza ati nibamba yatangiye gutabaza ati mwande kuye nkitahira Laisse-moi. Je vais le tourner à la maison. Il va vous amakosa mon babari. Uyu munsi saa 9 mu nzove dufite imyitozo. Muribuka ko deruka kwakira umunyamabanga w'ikipe ya Lyon Sport hano. Yatubwiye ko imbere harabura abakinnyi bane igice cy'imbere mwarabonye ko nta muntu twe twasinyisha se mwarabibonye nta muntu wari wasinya mu gice cy'imbere hariye haracyabura abakinnyi bane uyu narimvuze ni umudefanseri sibyo uyu ndi kuvuga ni umudefanseri uyu ndi kuvuga ni umudefanseri uwo ndi kuvuga ni umuki ni umudefanseri ndumva ari ibintu nakavuze ariko nceceke reka nicecekere imyitozo ya mbere y'ikipe ya Lyon Sport ivuye guterekeyeho saa 9 amasura murimo murayabona Safi yiteguye kongera kubona cyambaye ubusa gikubitira kure yiteguye kongera kubona ibyishimo byanyu mumuterura ikinyoma cyagiye gisirikira ariko ngo arashaka kugica akagira atya akahe saa 9 duhurire mu nzove hari imyitozo y'ikipe ya Lyon Sport kamaze mbaze ngabo ukomeze kwanza ngabo meza atewe asuko ntanye mvuga menshi nkibagirwa ngabo meza atera ngabo ari ngabo mubwire nti wahageze sendebe namwira ubundi mbahene no mu nzovu uko byifasha kakanye Eyo mu kibuka usanga ni machipe
ubu rero ikintu ngiye gukora ngiye guhamagara umuntu witwa Ngabo nkeneye ko ambwira ibijya mbere byose aho bita mu nzovu niko Masudi Juma yahitaga ngo mu nzovu nekambe niyakirira abantu kuri telefone numva uko bameze aho ubundi abantu bameze bate ariko umudefanseri we maze kugutangariza ko urwo imisozi igihumbi nayo ngo arashaka kurutahamo nta gihindutse uyu munsi arararamo araje umudefanseri wanyu ntarimo kumbuye imbogo muri defense yaje imbogo dore imbogo aho uziko dore imbogo iriya ndirimbo ngiye kwimwaka dore imbogo dore imvubu dore imbogo uyu muntu uri kumpamagara aranshakaho iki kuko ndagukubye rwose uranshakaho iki yandetse aranshakaho iki ikintu nshakaho ni iki ikintu nshakaho ngiye ndi kukibaza rwose uyu muntu uri kumpamagara aranshakaho iki yaretse nkitangaza kandi ushobora gusanga ari umufana w'amagaju ufana w'amagaju aranshakaho iki koko ikintu nshakaho ni iki ko ari ukubitangira baranshakaho iki yandetse iminota 7 nsigaranye ngiye kuyikoresha mvugana n'umuntu witwa Ruben Ngabo ari mu nzove yagiye mu myitozo ya Rayon Sports Women Football Club nkeneye kumenya updates n'ibindi byose birimo birajya mbere ariko kuri social platforms z'ikipe ya Rayon Sports muraza kumenya gukurikiraho amafoto y'iyi myitozo yose muraza kuyabona mu kanya gato kuko uyu mupapa ari kumwe na Delphe umeze neza cyane kabisa uri kumpamagara abantu baranshakaho iki kuko mwaretse nkikorera akazi iva mbigenze nte kuko ko abantu bari kumpamagara ari benshi baranshakaho iki nge ndi kwihamagarira Ngabo niwe nshaka ubu ngubu mwandetse muranshakaho iki ngewe mu kanya gato rero ndaje Mikaze Ruben Ngabo ni ugiye kutubwira uko mu nzove byifashe kuko niho aherereye aka kanya waramutse neza Ruben Ngabo waramutse neza wa Slimesha ngo imbogura imanuye y'umudefanseri abakinnyi bakomeye bazaba muri Rayon Sports iyi sezo ndakubwira nti abakinnyi bakomeye kuri uyu mugabane wa Afurika baraza guhurira muri Rayon Sports iyi sezo oya none uzabigenza ute ko nta mafaranga ufite ubushobozi icyiza cy'abareyo nabo wabaza aho bugarukira niyo mpamvu tubabwira tuti ni mukanyenyeri 7-2 urwego ubundi mukomeze mutere Ngabo mu bitugu ubuyobozi bwanyu kuko ntiburimo burama burashakisha aho ubushobozi bwava aho byashoboka hose kuko twebwe ntabwo tugira ikidakaba sinajya ngo nkubwire ngo turi ikipe y'ubukombe kugira amafaranga aho dukura ishwi ni muri mwe rwose ni mukubitinze ibipfunsi hanyuma se ko utakoze wagiye he turi ku kibuga cy'imyitozo mu nzove ahari bubera imyitozo ya mbere mu ma ekipe yacu yombi haba abagabo n'abagore mu gitondo harimo harakora abagore hanyuma ku isaha y'isaa 9 gukora abagabo muri iyo gahunda rero niyo nazindukiyemo ariko na akazi n'ubundi nk'uko wakazindukiyemo on air nawe niyo mpamvu ubuzindutse umpamagara kugira ngo nkubwire ibiri kubera kuri terre kuri field yego hanyuma Ruben Ngabo uri mu nzove bimeze bite byifashe bite abari n'abategarugori imyitozo baba bayitangiye murakoze cyane nk'uko ubuyobozi bwabidutangarije staff technique ya ekipe yacu y'abagore habayeho umwanzuro wo kubagumana kuko ntawe uhindura ikipe itsinda ni umutoza Rwaka Claude uri mukorana n'abamwungirije batandukanye barimo Fleury niwe barimo bakorana bya hafi hanyuma kandi ikipe yamaze gutangira imyitozo nibyo nk'uko bivuga za nkorokoro zadufashije gutwara shampiyona ndetse n'igikombe cy'amahoro ibikombe byombi bikinirwa imbere mu gihugu bafite gahunda yo gutwara super coupe bafite gahunda yo gutwara
kwitwara neza mu marushanwa ya CAF CECAFA Champions League qualifiers ni bamaze kuhagera guhera kuri babandi twari dusanganywe yewe kongeraho umunyezamu Ndakimana Jeline nawe yamaze gutangira imyitozo aho ngabo ni abakinnyi bacu mu buryo buri officiel ariko nk'inkuru nshyashya ubwo ni icyo twababwira abantu batari baratangarijwe imbere muri Rayon Time nuko twamaze gutura urabizi ko iyo urimo witegura Champions League wemerewe gutira akinnyi nubwo baba batarabawe ijana ku ijana bazagukinira muri championat ari gukinnyi rero twamaze kugira witwa Niyonshuti Emerance twamutiye mu ikipe ya Kamonyi Women Football Club bari mu bamaze gutangira imyitozo ariko abandi bo nabasanzwe ni mu gihe hari abakinnyi bacu mpuzamahanga bataragira mu Rwanda harimo Keza uramwibuka mu defenseur central ukinira ikipe y'igihugu y'u Burundi abarahagera Keza Angel ndetse na mugenzi we Gibi Chavinda rutayizamo ukomoka muri Malawi nawe ntabwo aragira mu Rwanda ariko abandi bo barahari rwose hanyuma hari ikindi wifuza kongeraho se ko mbona iminota 3 igisigaye hano imbere yawe reka mbanze mbwire abantu nti hano mu nzove aho turi abafana ubu ngubu barahari ariko si benshi n'abantu bake babaje mu mirimo inaha bavuga babona imyenda y'urundi umwe iri mu kibuga bakasimbukira ariko reka mbatumire imyitozo y'abagore iba mu gitondo imyitozo y'abagabo iba ni mugoroba ubu ngubu reka mbabwire akantu kamwe uratanga amafaranga 200,000 ukemererwa kureba imyitozo ya Rayon Sports umunsi wose iy'abagore n'iy'abagabo ubu ngubu turatangirana n'imyitozo ya après-midi amafaranga 200,000 yonyine uyashyira kuri konti ya Rayon Sports hanyuma uburyo abantu bishyura amafaranga barabuzi ushobora guca kuri akanyenyeri 7,02 urwego ukishyura cyangwa se ukayashyira kuri kode ya Rayon Sports 00,008 hanyuma ukazana iyo message ku muryango ukemererwa kureba imyitozo irimo izi nkorokoro nshyashya haba mu kwitegura CECAFA CAF Champions League qualifiers mu cyiciro cy'abagore no kwitegura championnat cy'icyo cya mbere mu Rwanda n'andi marushanwa yose tuzitabira mu cyiciro cy'abagabo aya masura mashya niba ushaka kureba Ombolenga Fitina niba ushaka kureba Safe niba ushaka kureba Paplay na bagenzi babo bose ntavuze nizo nkorokoro numvise wari uri mugenda ubikomozaho bose abashoboka tuzareba muri ibi byumweru biri imbere muri pre-season kwinjira n'amafaranga 200,000 yonyine hano ku kibuga cyo mu Nzove reka duhere uyu munsi muzi uyu munsi mutanga amafaranga 200,000 mureba aba bakinnyi amasura mashya ya Rayon Sports mu myenda ya Rayon Sports hanyuma munazi tunasangire casco lagadi karabagahari rwose kuri iki gicamunsi turi no kuwa gatanu twinjiranye muri weekend sha nange saa 9 ndaba mpara ariko ndahagera mbere gato ndashaka kubwira iva mukazana mukazana kamera kugira ngo abantu ku munsi wejo tuzabyereka abanyarwanda what went up ibyari birimo bibera mu Nzove byose tugomba kubyereka abanyarwanda ariko baravuga ngo umupira barawureba ntibawumva kandi bakayongera akantu kavuga kati utagera ibwamabeshwa byinshi uri hafi wese aze kuza mu Nzove dufite ubushobozi bwo kwakira abantu barenga 1,000,000 muze rero mwishyure amafaranga 200,000 hanyuma twirebere aba bakinnyi bacu bashya n'abasanzwe ubundi dutangirana umwaka w'imikino turi tayari reka ngushimire cyane ubwo naha mukanya brava urakoze cyane wasiri yari Ruben Gabo watubwiraga ibirimo birajya mbere mu Nzove mu Nzovu nkuko yabivugaga Masud Juma hanyuma rero ubutwebwe it's time to sign out turimo turataha ndatashe hanyuma reka ngubwire ko ikosa rya mbere ugomba kwirinda muri iyi weekend no kuri uyu wa gatanu ni ukudatana igikoresho uguriye muri Tekisho niho hari amabrenda hari ibikoresho byose bya electronics ukenera mu rugo ngaho manukira muri Tekisho ni honyine ugenda ubabwira uti mumpe ibi bikoresho byose wasirajya avuga nkeneye kubibona nkabitunga iwanjye genda babiguhereza ibyo bikoresho byose hanyuma bakorera hano muri Sawasawa uyu ugeze muri karitsiye komerisiyali hano mu mujyi reba iyi nyubako ya Sawasawa uraza guhita uhabona fresh hanyuma uze hano kuri Tropico Plaza bari kuri ground floor soma kuri Skol Lagan niyo turaza kuba turi kwinywera mu Nzove ariko nsoje nkubwira ngo dekoderi ya mbere ni ya Canary Prince ese ibyo urabyibuka akasha weekend utayiririye muri Esperanza no wabukoze ikosa rikomeye cyane ewan natashe tuzahure ejo ho tuzaba turi hano saa 5 kugeza saa 6 sibyo tuzaba tuganira ku myitozo wakoze cyane Eva